akarengane kacu gashingiye ko mu byukuri basa naho batadukunda. Aba barimu barimo batangiranye n'iri shuri mu mwaka w'1995 bavuga ko batunguwe no kubona nyuma y'iminsi itatu umwaka w'amashuri wa 2022-2023 utangiye bahabwa amabaruwa bateguza kuva mu kazi, bakabwirwa ko impamvu ari uko hari ikibazo cy'ubukungu ikigo kitakomeza kubishyurira mu gihe uruhare rw'ababyeyi Minisiteri y'Uburezi yarukuyeho. Impamvu tuvuga ko idafatika ni uko batubwiye ko bafite ubukungu kandi twahembwaga n'ababyeyi bakadusezerera ababyeyi baduhembaga batabimenyeshejwe. Ababyeyi batarigeze babura ubushobozi kandi natwe turasoma turi abarimu. Minisitiri w'Uburezi yari yavuze ko ishuri rizahura n'imbogamizi rikagirwaho ingaruka n'iryo tegeko kubw'inteko rusange y'ababyeyi bajya hamwe bakandikira Minisiteri y'Uburezi. Ibyo twabisabye umuyobozi w'ikigo ntitwabikorewe. Nta mwarimu n'umwe ufite amanota ari munsi ya 90 n'abarimu bakora neza bafite experience irenga imyaka hejuru ya 15 mu kazi. Nta kibazo rwose kintu twari dufite uretse kugaragaza ko nyine batadushaka. Twamwinjize tumubwira ngo niba havutse ikibazo cy'uko iryo tegeko ritubonga rya minisitiri rivuga ko amafaranga y'ababyeyi ahagarara, turamubwira duti tubabarire utuhamagarire inteko rusange y'ababyeyi igire umwanzuro ifata kuko minisitiri yarabyemeye. Tuma inteko rusange y'ababyeyi nibyemeza bazajya kubisaba, wose tuzanyurwa niba tubwira ko bidashoboka. Ibyo bintu ntabwo yigeza byemera. Niyo Nsenga Jean Dodie uyobora urwunge rw'amashuri rwa Kankigali yabwiye Biten TV ko ibyakozwe ko ari ugushyira mu bikorwa amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi, gusa nawe akemeza ko ari igihombo bityo bakomeje gukora ubuvugizi. Igihe cyabo cy'integuza kizarangira ku itariki 28 z'ukwezi kwa 10. Ibyo rero bwari mu buryo bwo kugira ngo dushyire mu bikorwa amabwiriza ya Minisiteri y'Uburezi yasohotse yo kugira ngo borohereza ababyeyi mu byo basabwa n'amashuri. Hanyuma rero ngira ngo muri iyo minsi igera kuri 30 ngira ngo ubwo ngubwo inzego tukorana dusanzwe dukorana mu burezi twazimenyesheje uko ikibazo kimeze, n'ubwo dukomereza dukora ubuvugizi. No muri iyo baruwa yabo twanabishyizemo ko tuzakomeza muri iyo minsi dukomeza gukora ubuvugizi. Buriya umuntu wize wakoze uburezi iyo tumubuze mu burezi tuba duhombye. Kandi ndatekereza yuko bano noneho bo ni na benshi ndatekereza yuko nubundi usibye no kugira icyakorwa wenda ku rwego rwa leta ni n'icyifuzo na buri wese yagira cyagira ko hagira igikorwa. Aba barezi bavuga ko basabye ubuyobozi bw'irishuri ko hateranwa inama rusange y'ababyeyi bakabiganiraho, ubuyobozi ntibubemerere nyuma yo kwirukanwa bagatungurwa no gutumizwaho kw'iyi inama ababyeyi bakanakwa amafaranga. Kuri ubu bakaba bari gusaba Minisiteri y'Uburezi kubafasha muri iki kibazo. Twatungwe no kubona bakoresha inama nyuma twaragiye akavuga ngo ababyeyi ngo batange amafaranga ngo yagahimbaza musiki ngo bazane abandi barimu. Ibaze nkaho twebwe twari imfabusa tutari dufite icyo tumaze kandi twera twirukanye ku cyumweru habaye inama y'inteko rusange y'ababyeyi. Noneho bamaze kutwirukana ni ngo yabonye kugira gute kuyitumiza. Noneho hahagarara asaba ababyeyi gutanga agahimbaza musiki k'abarimu abo bashyashya bazanye muri rusange, ariko twe twavuyemo. Tukibaza se ku itegeko ryo yitwazaga ngo niryo ritwirukanye. Turasaba Minisiteri y'Uburezi kwinjira muri kiriya kibazo katurenganura. Natwe rero turagira ngo Minisiteri y'Uburezi imanuke irebe ikibazo cyacu natwe turenganure. Nuko baturenganura kuko twe tubona ko twarenganye. Donc abakozi bari bakeneye ku kigo cyacu nta nubwo byari ngombwa cyangwa no ku bindi bigo ntabwo byari ngombwa ko abantu birukanwa gutyo. Urumva twakoreshejwe ibiganiro bitandukanye n'umujyi wa Kigali ngira ngo baraduhamagaye tujyayo atubwira kuko ibintu byahindutse gutya na gutya mubyakire mubishyire mu bikorwa, ahubwo tujye gukora advocacy ubuvugizi bwo kugira ngo ni abujuje ibisabwa bashyirwe muri leta bakora ibizamini nk'abandi. Icyifuzo cyacu ni uko nyumba yagira ibintu hakagira igisubirwamo. Emmanuel Manevre ushinzwe uburezi mu karere ka Nyarugenge yabwiye BTN TV ko koko iki kibazo kizwi kugeza ku rwego rw'umujyi wa Kigali kandi bari gukorerwa ubuvugizi.
ikibazo cyabo kirazwi bakigeje no ku mugi inzego zirakize zirimo zitaryikoraho. Perezida w'inama y'ababyeyi barerera kuri urwunge rw'amashuri rwa Kanyigali yabwiye BTN TV ko nabo nk'ababyeyi batunguwe n'uyu mwanzuro, gusa wagombaga gushyirwa mu bikorwa nk'uko Minisiteri y'Uburezi yabiteganyaga, nubwo avuga ko ari igihombo ku kuba batakaza abarezi nk'aba bafite inararibonye bari banamenyeranye n'abana. Urumva wowe ari wowe wabyakira ute umaze kubura abantu bagera muri 21? Igihombo gikomeye cyane, ariko iyo umuntu akubwiye ati n'itegeko ni uko ibintu bigomba kugenda nta kindi wakora. Amabwiriza ya Minisiteri aheruka gusohoka mbere y'itangira ry'amashuri ry'umwaka w'2022-2023 yakuragaho uruhare rw'ababyeyi mu bikorwa bitandukanye by'amashuri asanzwe ari aya Leta ndetse nakorana na Leta kubw'ubufatanye. Ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi bw'ibanze kikaba giherutse gutangaza ko hari gukorwa urutonde rw'abarimu bigisha mu mashuri y'incuke basanzwe bahembwa n'ababyeyi, kugira ngo abujuje ibisabwa bafashwe kwinjira ku rutonde rw'abarimu bahembwa na Leta. Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, BTN TV i Kigali. Tumaze umwaka byabwiye amafaranga twasohoraga tuyasohora matapfa tuyifite hano nta kimaze mu byukuri niko twabibonaga. Hanyuma baje bahereye kuri iyi mushinga uko umeze, bahereye kuri barayivugurura ku buryo ifite kilowati 20. Uyu ni Karangwa James, ahagarariye koperative ikusanya amata ya Rwimbogo. Imaze igihe kitari gito ihura n'ibihombo kubera ibura ry'umuriro rya hato na hato, bigatuma hari amata y'aborozi yapfaga, ariko kuri ubu bakaba bavuga ko aho bamaze iminsi mike babonye uburyo bwo gukoresha umuriro w'imirasire y'izuba wunganira usanzwe, byatumye igihombo bahuraga nacyo kivaho. Abantu twakunze gupfusha amata kenshi bitewe n'umuriro muke twabaga dufite, nabibonye kuri dayari ya Rwimbogo dufite line iri mu nafaze, umuriro ntabwo wabashaga gukojesha ariya mata ku kigero, ibyo byatumaga amata apfa. Nanone twashoboraga no n'umuriro kugenda hato na hato, umuriro ukabura, rege ifite ibyo ishaka gukora, umuriro wabura, amata yamara nk'isaha imwe akaba arapfuye, nubwo umuriro wagaruka bikaba ntacyo bikimaze, ayo mata agasubizwa aborozi. So kuko dufite igihombo gikomeye, ariko ubu ngubu cyarakemutse guhera mu kwezi kwa karindwi, umuriro uba uhari haba mu mvura haba mu zuba. Nuko umwaka washize wa 2021 twapfushije amata afite agaciro ka miliyoni 5. Nubwo ibihombo koperative yahuraga nabyo bitabaciye intege, ariko nk'aborozi byatumaga mu bworozi bwabo habamo birantega ku buryo baboraga ibibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Mu gusubiza iki kibazo mu buryo burambye, aborozi bahawe ibyuma bikonjesha mu ngo zabo kugira ngo n'umusaruro w'amata wa nimugoroba ubashe kugezwa ku ikusanyirizo mu gitondo ugifite ubuziranenge. Turanezerwa cyane, twaracanye, ntaragaragaye, nta muriro twari dufite, twahoraga mu mwijima, ariko ubu aho twayiboneye twarishimye. Ikindi tunywa amazi akonje, tugashyiramo amazi akonje, tugashyiramo amata tugakonjesha, tukanywa. Abayobozi twari twarabazengereje tukabahamagara batayapfuye, twari tuzi ko abakozi bacu ari bayica bashaka kutwiba, ariko batubwira ngo amashanyarazi ntayo, kandi natwe tukabona arahagera bata amashanyarazi ni makeya, tugatera n'abamahane bigatuma duhora dufite urwikekwe, tugahamagara meya, tugahamagara mbese tugahora mu bibazo bitarangira. Ku ruhande rw'abakira amata hayacururizwa, Mukebwa Manzi Janine ni umukozi ku ikusanyirizo rya Kabarore. Kuri ubu ngo amata aratekanye kubera ko ibura ry'umuriro ritakiri ikibazo. Umurasire utandukanye n'umuriro usanzwe, uyu usanzwe ari igihe ugenda amata agapfa mu gahombo, urumva niba nk'iza ari litiro 500 zipfuye ni igihombo, ariko umurasire imvura yagutagwa urakora, kubera ko mbere urumva nta imbogamizi zari zihari, amata yarapfaga ukagenda kubigura, nanone bikanatinda wagiye, ariko ubu ngubu ni byiza cyane. Mike Ball ahagarariye umushinga Sandenza, akaba yaranahagarariye proje ya Green Tech, ngo ku ruhande rwe iyi ni intambwe nto ariko ni intambwe nini ku borozi kubera ko bigabanya ibihombo bahuraga nabyo. First of all, I have done nothing. Mbere na mbere njye ntacyo nakoze, ahubwo uruhare runini rwakozwe n'uwitwa James ndetse na Claude, nibo bashyizemo imbaraga mu gutuma ibibaho, bafashe imyanzuro ku buryo bigomba gukorwamo. Ibi byanteye ishya ryo gufatanya nabo mu byo barimo bakora mu kuba nabafasha. I was honored and privileged to be able to help them.
Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo, Meya Gasana Richard yavuze ko igihe ari iki ngo mu karere haboneka umusaruro uhagije w'amata binavanaho igihombo bahuraga nacyo mu bworozi bwabo. Mu rusobe rw'ibintu byinshi dukenera harimo ibyo by'amatungo, harimo amazi y'amatungo, harimo aho inka zibana ubuzima mu bintu byazo no kurezi ngo babyumva, kugira ngo rero tugire umusaruro uhagije w'amata nuko dukora kuri ibyo byose. Hanyuma kandi iyo umusaruro wiyongereye n'amafaranga yiyongera, abantu bakaba bagakira bajya muri mwaka ucuruza ushingiye ku mworozi, atubona inka nk'inka z'umurimbo ahubwo tukazibona nk'inka z'inka. Muri iki cyiciro cya mbere cy'inkunga yahawe iyi koperative bibazwe mu giciro bikabakaba miliyoni 200,000 z'amafaranga y'u Rwanda, naho mu cyiciro gikurikiyeho ku yandi makusanyirizo hano mu karere ka Gatsibo asaga miliyari 1,500,000 z'amafaranga y'u Rwanda akaba ari yagiye gushorwa muri uyu mushinga. Ni mu gihe kuri ubu ikusanyirizo rya Rwimbogo ndetse n'ahacururizwa amata Kabarore n'ahazwi nka finance hose hakoreshwa umuriro uva ku mirasire y'izuba nk'ibisubizo birambye ku borozi. BTN TV mu karere ka Gatsibo, Narimana Nahunda Jean Paul.